Yes, ndagusuhuje nanone nguha ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu wowe musangwa duhorana muri aya makuru nguha ikaze muvandimwe ndabizi wowe niyo ntaguhe ikaze wamaze kuyiha ikaze kubera ko nimba ushobora kuba utangirana natwe mu gitondo saa kumi n'imwe ukirirwa na twe umunsi wose uri umuntu w'umugabo cyane kandi turanagushimira niba ufata n'akanya ugashiyaringa aya makuru Imana ikumpera umugisha. Reka twakire nanone abandi bataramu bashyashya bari kuza hano nabo ngo tujye tubana kuri aya makuru. Ndabashimira cyane kandi mbifuriza amahoro y'Imana. Niba mwageze hano mudukubite subscribe noneho ubundi mukande no kunzogera aho ngaho guhera saa kumi n'imwe muzaba mubonye agahushya ko kuzajya mukurikirana amakuru yacu. Umunsi wose mukirirwa mwirebera aho uboneye umwanya ukadusura noneho ubundi ukamenya byinshi utaruzi biri kuvugwa ku isi ya Rurema. Twihute cyane katujye mu ngingo z'ingenzi zigiye kuba zigize aya makuru. Reka tubanze dusimbukire muri Ukraine gatoya tubanze turebe umujenerali wahoze ayobora ingabo hagati mbere gatoya yuko Uburusiya butangira butera Ukraine. Uyu nguyu nawe yabayeho umugaba mukuru w'ingabo za Ukraine nyuma noneho aza guhindurirwa imirimo ajya mu kandi kazi ariko noneho kera kabaye abashije kumena umuceri ndetse avuga byinshi utaruzi byari biri gupangwa n'ingabo za Ukraine mu buryo bwo kwigaruriza iki kirwa cya Crimea nyuma yuko Uburusiya butera Ukraine. Ibi byose byari byaramaze gupangwa ndetse ari ibintu byari byamaze no gushira mu bikorwa yuko ingabo za Ukraine uko byajyaga kugenda kose bagombaga kuhita batera Crimea noneho bakambura ikirwa cyabo Uburusiya. Ndetse nanone yakomeje amena umuceri aravuga ati buriya Abarusiya bafite ukuntu baduciye muri humye bahita baza kudutera ku butaka bwacu ariko ubundi kibaro cyacu cyari cyo muri 2023 kugira ngo tuzarebe ukuntu dushobora kugaruza iki kirwa cya Crimea. Ndetse ubwo byabaga twese nk'abasirikare twaguye mu kantu kuko twari tumaze igihe kinini turimo dupanga ibitero kusimusiga ndetse dufite n'ibihugu ntari bubabwira amazina yabyo. Uyu niwo wabitangaje gutya nari bubabwira amazina yabyo bari biteguye guhita badushyigikira mu buryo bushoboka bwose kugira ngo tubashe kwivuna umwanzi tumwambure ikirwa cya Crimea. Ndetse turabyibuka neza nuko intambara yatangiye mu kwa kabiri mu matariki 24 mu kwezi kwa 12 umwaka wari ushize nibwo twari twicaye twakoze inama yindi tugomba kuzakora iyindi mu kwezi kwa gatanu ndetse dukoranye n'inzego z'ubutasi kugira ngo zibashe zidufashe muri byose. Rero nyuma yuko ibi byose byari bimaze kuba tumaze kuvuye mu nama yo mu kwa 12 twaje tumaze kwemeranya neza yuko n'ibikoresho tuzaba dufite byose aho bizava ndetse n'inkunga dufite aho zizava kuko hari amahanga menshi akomeye ashyigikiye Ukraine kuba yakwigarurira ikirwa cyayo cya Crimea. Kugeza ubu ntabwo iki kirwa kibabaza gusa abanya Ukraine gusa ahubwo kibabaza n'abandi banyaburayi bari mu bihugu byabo nabo babumva iyi Crimea yasubizwa Ukraine kuko n'ubundi yahoze ari ya Ukraine. Rero ibi ngibi bikiri aho nibwo rero uyu mujenerali yakomeje arimo amena umuceri aravuga ati nyamara uko byagenda kose turabizi ntimuzatekereze yuko Ukraine buriya game yayirangije kuba yuko baba barayiteye ngo ikirwa cya Crimea yagikuyeho amaso. Aravuga ati ibi ngibi ni sakirirego ntimuzigere munabitekereza yuko Ukraine ishobora kwibagirwa Crimea yivuga ko niyo yaba imyaka 1000 byanze bikunze ubutegetsi buriho bwavaho hakajyaho ubundi abazajyaho bose bazabategeka kujya baharanira gushaka kugaruza ikirwa cya Crimea kuko n'ubutaka bwa Ukraine kuva mu myaka yose yashize. Ndetse ikindi yakomeje avuga ati
abarusiya bagitera tugatangira guhangana nabo bagahita bafata ibice by'uburasirazuba byanze bikunze byabaye nk'ibintu byabaye nk'ibiducamo intege ku mupango twari dufite ariko kandi kubera ko twari tuyobowe nanone n'umujenerali wari waransimbuye ku mwanya nawe yakomeje kujya turemamo agatima akavuga ati ariko mujye mwifata nk'abantu b'abasirikare ntimukifate nk'abasivili n'iki mwumva kidashoboka njye twaba dufite imbunda ati uyu mujenerali ari we uyu nguyu velale buriya ni umuntu w'umugabo cyane ni umuntu utajya ucika intege mu bintu byose kuko usanga kenshi cyane ikintu kidashoboka we akubwira ko gishoboka ntabwo ajya agira mu kanwa ke ijambo ryo kuvuga ngo cyananiye reka da kenshi cyane usanga ahora ari umurwanyi niba icyo baganiriye bakagishyira muri gahunda akabona ko icyo bashaka kujya gukora byanze bikunze gifitiye akamaro igihugu ni ubu wa mbere mu kwemera cyangwa no kuyobora ibiri buze gukorwa ndetse uyu mujenerali yakomeje avuga ko uko byagenda kose n'Uburusiya nabwo bujye burya burinenge kuko byanze bikunze bushobora kuzatungurwa muri kino kirwa bikanga Ukraine yahagarutse ati urabizi neza nuko Ukraine ikiri mu ntambara zo mu burasirazuba ariko ibonye nk'agahenge gatoya igasa n'ivuye muri izi ntambara byanze bikunze ifite hope yuko yashobora gutera muri Crimea kandi yahateye ko abasirikare barimo bose yahita ibafata bugwate cyangwa se igahita ibirukanamo cyangwa ikanabica ati byanze bikunze ntimuzatekereze yuko Ukraine kuba iri mu ntambara uyu munsi n'Uburusiya ari ibintu bishobora kuyibuza kuzatera mu kirwa cya Crimea ati uko byagenda kose aya ni amwe mu makuru twebwe tuzi kandi dufite nk'abantu baba muri izi nzego za leta turabizi kandi mu ntego yacu ni ukugaruza Crimea ntabwo dushobora kumanika ngo tube twavuga ngo Crimea tuyiteye umugongo burundu ntabwo bizabaho n'umunsi n'umwe niyo twebwe twaba turi mu butegetsi uyu munsi tukabuvamo n'uzaza wese agomba kuza abizi neza ko aharanira kuzagaruza ikirwa cyacu cya Crimea ngayo nguko rero uyu ni umwe mu bajenerali bakomeye muri Ukraine babashije kumena umuceri nyuma y'igihe kinini cyane atarimo kugaragara ngo avuge ariko ubwo ikinyamakuru Reuters cyamusangaga ahantu yibera aho ngaho muri Ukraine muri Lviv nibwo yabashije kuganira nawe none hagenda baha amakuru yose y'iyi ntambara ukuntu yari ameze noneho anavuga n'ibyapangwaga mbere y'uko iyi ntambara ibaho niho yavugaga ati umurusiya yamenye amakuru mbere none yahita adutera ati kuko rwose ibisi ukubeshya byanze bikunze twapangaga kuzajya gutera Crimea tugahita tuyigarurira rero umurusiya ngira ngo amaze kubimenya nibwo yahise akora vuba na bwangu kugira ngo ahite atugabaho igitero kubera ko yabonaga ko byanze bikunze nituramuka twagabye igitero kuri Crimea bizaba birangiye kuko nabo barabizi yuko twagabye igitero tubishaka ku ngabo zirwanira ku butaka icyo dushaka duhita tukigeraho ngayo nguko rero ndibaza ko ayo nayo yumvise abasirikare bagenda bagerageza kugira udukuru na tumwe na tumwe ubutaruzi bakagenda badutangariza abanyamakuru buhoro buhoro bimwe umuntu abatazi agahita abimenyera aho ngaho ngayo nguko kandi turabyibuka ko na Putin yabivugaga yuko hari ibintu bari bari gupanga abanya Ukraine ndetse ntabivuge bizavuge ngo ni ukwari ugutera Crimea ahubwo yaravugaga ati twebwe twari tubizi neza ko hari ibitero bishobora kuzagabwa mu bice byacu by'Uburusiya rero tugomba gukora ibishoboka byose tukataka Ukraine mbere turi kumwe rero uwiteka naguhezagire